Turkwe yonjera misho urahabura cemenyeto yeri jenda erenda erahurire renda ngo iguruke umujera itakayiciro itakaguyiciro uramanya ibirebi no challenge ndajeta challenge ndachete ikizibu ndajeta challenge akwa challenges can always get solutions aho urashanga ngo abasigazi bato n'abishi bato bari kuri abarengeje igihe ikindi kukigamba abogera ngo turi kuleta concept yo kuya mbonu yo kuhabura iminyeto kubaho ikindi kukigamba for business ninga bwe ha muri mugora akora shango umuntu arenda ngo ijare ryarajwa ari bibiri expensive waza kubarabaramo ubundi shange ari kutemba amadaraga murenjire arenda simu ze beyi waza kubarabaramo anyway tuchemeye kwa turajajinga abantu konka ne kintu kibi kushanga ngo wayikahare buryo kushanga ngo banywani bawe bari kukweshere akwaye bakuvuganaho na baramangiriza problem mba arenda kumusha lesente oya kureba ubu ari kuja kujamugurire ci amagwa amagwa gabira amagwa ese tucha tuma najumirira amagwa ubwire bwinshi amagwa tigajiraga karunje nubu jango lenda kubetinga kataho tukasiba umuntu ka jango tumale ubwire certain given period of time turi kushujuma abantu baremarira mu magwa baze kuyarayizinga ngo ibi bagambaga mu bibuli ibyo byenyine biri kujira ki biri ha ground warabura cyo umunyeto gwe na gujyoko gurende bintu bya jubajuba speed ko gamba je cinte cyuwambuza we bare nyo wenda enda kubera bamazima egira ifu ko ragirukeho niko ratomera ubwire bwinji ito ya twatukiraga kushanga muzire yakugambira ngo cyo tacikora wogira ngo bundi ne cyakutangire ari ko ngabo kugira ngo ibo yabaga yaje yarabireyo ataina ngo akoreki nurabeyo konka cyakugambira cyangwa umwana yaje mu mutima umwe yaba kubi so wabwire bwenye ya muntu yakugira ngo waza gukora ikintu cyobe kenda ngo at least yaboza muntu awakusengaho ni ngo uwacirugiremo abaze kugambira no burakizemo ikintu kicyo yaze kora what are the repercussions ko kucira ibirarugemo niki cyangwa rende simu uwanyu ndo enda ka iPhone ati ndi mayonezi ho the iPhone 13 ma wenyewe no bunda enda kwa takasema kaje kache alo 16 so shango enda iPhone 16 pro kando bwo wanyu ulikula mukade wawe na sho te wasa no kuja ngwa kwa teka Nokia 1110 so ninga bwe ka akasima akakashonda hukona uramanya